bukuye rero ibyigisho byacu by'ishuri ryo ku isabato biyobora abakuze kwiga Bibiliya. Duhaye ikaze buri muntu wese udukurikiye, yaba udukurikiye hano kuri Zoom ndetse n'uzadukurikira kuri YouTube, buri wese tumuhaye ikaze. Uyu munsi dufite ingingo ivuga ngo igitare cyarabirinduwe. Igitare cyarabirinduwe ibwira ko ari inkuru nziza rwose. Ejo twari dufite ingingo yavugaga ngo kwishimira umuzuko. Uyu munsi rero umwigisha dufite ni Julienne, tukaba tugiye kumutega amatwi, hanyuma yaho natwe tukaza kugira umwanya wo gutanga inyunganizi ndetse n'ibibazo tuba twahuye nabyo. Julienne, karibu. Murakoze cyane kandi abasuhuje mwese, bifuriza umugoroba mwiza. Nuko Pasteur amaze kubivuga, icyigisho cy'uyu munsi kiravuga ngo igitare cyarabirinduwe. Iryo somo, icyo gitekerezo tukibona muri Mariko igice cya 16, ari nacyo gice cya nyuma cy'iki gitabo cya Mariko tumaze iminsi twiga. Tureba mu gice cya 16, umurongo wa mbere kugeza ku murongo wa 8. Reka nsome. Kuzuka kwa Yesu. Isabato ishize, Mariya Magdalena na Mariya nyina wa Yakobo na Salome bagura ibihumura neza ngo bajye kumusiga. Nuko umuseke wa mbere w'iminsi irindwi baragenda, bagera ku gituro izuba rirashe. Barabazanya bati, ninde uri butubirindurire cya gitare kiri ku munwa w'igituro? Ariko bararamye babona igituro kirabirunduwe hirya, nubwo cyari kinini cyane. Binjira mu gituro babona umusore wicaye mu ruhande rw'iburyo wambaye imyenda yera. Baratangara cyane, arababwira ati, mwitangara, nzi yuko mushaka Yesu w'i Nazareti wabambwe, ariko yazutse, hari hano, dore aho bari bamushyize. Nimugende mubwire abigishwa be na Petero muti, arababanziriza kujya Galileya, iyo niho muzamubonera nk'uko yabibabwiye. Bava ku gituro batangara, bahinda imishyitsi, nuko barahunga, ariko ntibagira umuntu babibwira kuko bari batinye. Iri somo riragendana n'irindi tubona mu Bakorinto ba mbere igice cya 15, umurongo wa mbere kugeza ku wa 8. Reka naho mpasome. Abakorinto ba mbere igice cya 15, umurongo wa mbere kugeza ku wa 8. Haravuga ngo Paulo ahugurira Abakorinto abemeza iby'umuzuko. Paulo ahugurira Abakorinto ibyerekeye umuzuko. Bene data, ndabamenyesha ubutumwa bwiza nababwirije ubwo mwakiriye mukabukomereramo kandi mugakizwa nabwo, niba mubukomeza nk'uko nabubabwirije, keretse mwizereye ubusa. Muzi yuko nabanje kubaha ibyo nanjye nahawe kumenya, yuko Kristo yapfiriye ibyaha byacu nk'uko byari byanditswe, agahambwa akazuka ku munsi wa gatatu nk'uko byari byanditswe, nanone akabonekera Kefa, maze akabonekera abo 12, hanyuma akabonekera bene data basaga 300, 500. Muri abo benshi baracyariho n'ubu, ariko bamwe barasinziriye. Yongera kubonekera Yakobo, abonekera n'izindi ntumwa zose. Ku murongo wa 8, kandi nyuma ya bose nanjye arambonekera, ndi nk'umwana w'icyenda, kuko noroheje hanyuma y'izindi ntumwa zose, ndetse ntibinkwiriye no kwitwa intumwa kuko narenganyaga itorero ry'Imana. Kaduhagarara aho ngaho. Iyi nkuru y'umuzuko Yesu
byazutse abadamu bazindutse biteguye kujya kumusiga amavuta bari babiraranye nk'uko twabibonye ku munsi w'ejo ngo barazinduka bagenda bazi ko bagiye gusiga ibihumura umurambo wa Yesu ngo bahageze basanga igituro ni kirimo ubusa ariko ngo iruhande bahabona umuntu wababwiye ati uwo mushaka yazutse nk'uko yari yabibabwiye ahubwo nimugende mujye kumutegerereza aho yababwiye muzamutegerereza ibyo aba badamu ntago bari babyiteguye ariko bagiye bavuga bati turazindutse kare kare cyane tugiye gusiga umwami wacu amavuta ibihumura nk'uko mbese bari bamenyereye kubikora yenda ku bantu basinziriye ku mirambo ngo itanuka nuko ngo iyi nkuru rero nk'uko tuyibonye uko ibyo bari biteguye kujya gukora ntago ari byo babonye ngo ubutumwa bwiza rero nk'uko tubona byanditse mu gitabo cya Mariko hari ni igitekerezo kivonekamo amagambo ane muri Mariko yose harimo cyane cyane ku byerekeranye n'igice cya 15 cya 16 tuhasanga amagambo ane y'ingenzi byerekeranye n'umuzuko wa Yesu yarapfuye yarahambwe yarazutse kandi noneho ngo hari n'abamubonye muri Mariko amagambo yarapfuye yarahambwe aboneka mu gice cya 15 gusa ariko noneho tugiye mu gice cya 16 haboneka andi magambo yongereyeho yuko ngo yarazutse kandi noneho yarabonetse abantu baramubonye ntago ari ibintu abantu bamwe bavuga ngo twamubonye abandi bati murabeshya ariko nk'uko n'ubundi babivugaga bati bamwe bamubonye abandi bati oya murabeshya keretse natwe tubyiboneye ariko aya magambo arashimangirwa n'ingingo ebyiri tubona aya magambo abiri tubona muri iki gice cya 16 muri Mariko rero 16 haboneka amagambo yerekeranye n'uko yazutse kandi noneho akiyereka n'abantu ari byo tugiye kureba muri iki cyigisho ariko mu buryo budasobanutse neza muri Mariko 16:7 havuga ibyo guhurira n'abigishwa be i Galilaya yarabwiye ati mugende yabwiye mbese wa muntu basanze mu gituro yarabwiye ati mugende muzahurira nawe i Galilaya nk'uko yabibabwiye kandi aho niho bagombaga guhurira bakahabonanira n'umwami Yesu nk'uko yari yarabasezeranije muri Yohana igice cya 21. Abantu bamwe na bamwe bavuga ko bidashoboka ko abakristo bizera umwami wazutse bati murabizi neza ko harimo abavuga bati wi abakristo bizera ko Yesu yazutse ni inkuru itari yo ariko ijambo ry'Imana ndetse n'abanditsi babyanditse bafite ingingo nyinshi bashingiyeho bemeza n'ibimenyetso bigaragara ko Yesu yazutse hari ibihamya byerekana kuzuka kandi bigashimangirwa n'impamvu zigaragara icyo buri wese akwiriye gukora ni ukwiringira Imana ntago ari ukujya impaka ngo ese Yesu yarazutse koko tugomba kwiringira Imana Imana niyo muremyi nk'uko twabonye ko yaremye isi n'ibiyiriho byose ikarema n'umuntu noneho kandi n'ibitekerezo by'umuzuko ntabwo niba Imana ariyo yaremye umuntu ntabwo ari icyo kuzura umuntu ntabwo ari byo byari kuyinanira aha rero iremwa ry'isi rijyanye kandi rishimangira agaciro k'umuzuko Imana niyo yaremye Imana niyo isubiza n'ubuzima igikurikiyeho rero cyerekana kandi kijisitifiya neza gisobanura neza by'ukuri ko Yesu yazutse abajya impaka batashobora gusobanura impamvu nuko Yesu aho bamuhambye mu gituro yari arimo ngo basanze icyo gituro kirimo ubusa ndetse n'abanyamateka batemera Imana bemera iby'uko icyo gituro
cyarimo ubusa. Kuko nibavuga bati umuntu bamuhambye ahangaha wacya inyuma y'iminsi itatu bagasanga cya gituro kirimo ubusa, ahubwo batera konfuziyo abantu bagatangira kwibaza bati n'abanyamategeko rero abanyamateka abantu bubaka mbese bigisha ibintu bya histori bemeza ko rwose icyo gituro cyarimo ubusa. Iyaba Yesu atarazutse, igitekerezo cy'umuzuko we kiba cyarahise gitsindwa rugikubita, kubera ko umurambo we wari kuvuguruza ukuzuka kwe. Iyo baza kubona umurambo we, ibyo byari kuvuguruza ko atazutse. Imana yaremye isanzure n'ubuzima bwo ku isi, nta gushidikanya ko idafite ubushobozi cyangwa se ububasha bwo kuzura Yesu. Kubaho kw'Imana ntabwo byashoboraga gutuma kuzuka kwa Yesu kutabaho byanze bikunze, ahubwo kwajyaga gutuma kugira agaciro gakomeye. Umva rero ko Imana yaremye isanzure yari ifite n'ubushobozi kandi n'ubu iracyabufite, yaranabugize bwo kuzura Yesu mu gihe abantu bari bakijya impaka ngo ese yazutse, oya ntibajye impaka zango turwane. Igikurikiyeho kandi cyo muri ubwo busobanuro, bavuga ko abigishwa ngo bibye umurambo wa Yesu. Namwe rero nimwiyumvire abantu bashaka kujya impaka bavuga ngo Yesu ntabwo yazutse, ngo abigishwa bibye umurambo wa Yesu. Mwibuke ko mu gihe Yesu bajyaga kumubamba ngo intumwa ze zose zari zatatanye, uretse muri cya gihe bamubambaga urabadamu b'abadamu Mariya Magdalena na Mariya nyina wa Yesu n'abandi badamu babanaga na Yesu, ngo nibo bareberaga hafi aho bareba ibiri kuba, ariko batanamwegereye cyane, bari bareba ariko bakurikiye ibiri kuba, nibo bari bahari. Naho izindi ntumwa zose zari zatatanye. Kandi noneho mu gihe bahambaga Yesu muri cya gituro cya Yosefu, ngo abategetsi babwiye abasirikare bakuru ngo nibaze barinde uwo mungo icyo gituro, hatazagira umuntu wiba umurambo wa Yesu, hatazagira umuntu umwiba. Noneho rero aho kuri icyo gituro cya Yesu mu gihe bamushyiragamo bagafunga, hasigaye abarinzi b'abasirikare bakuru. Ngo abo bantu rero nimumva abantu bashobora kuvuga ngo abigishwa babandi bari bahiye ubwoba bagakwira imishwaro, ese bari bagishoboye kuza kwiba umurambo wa Yesu? Aha rero nabyo ntabwo byari bishoboka. Nanone kandi abantu benshi bahamya ko babonye Yesu Kristo wari wazutse, icyo nacyo ni igihamya cy'uko yazutse. Ibyo kumwiba k'umurambo ntibishoboka, ibyo ku gituro cyarimo ubusa nabyo nibyo. Noneho rero ikindi cya gatatu cyongeyeho ni uko hari abantu babonye Yesu yazutse. Abenshi harimo anabigishwa be, ntabwo bo bahise babyizera. Kandi umuntu umwe wigeze kuba umwanzi ukomeye wa Yesu witwaga Pawulo, ntabwo yahamije ko yabonye Yesu wazutse gusa, ahubwo yanavuze ko ibyo yamukoreye byatumye ahinduka mu buryo bugaragara. Muribuka hano Pawulo bavuga ahangaha ni Sawuli, wa wundi warenganyaga itorero. Mbese hano abigishwa bamaze kubona Yesu arabohereza ati mugende mujye kuvuga ubutumwa. Noneho nk'uko tubibona mu byakozwe n'intumwa igice cya 13, bamaze kumubona buzuzwa umwuka wera, batangira kuvuga ubutumwa bati Yesu wa wundi mwishe, wa wundi mwabambye yarazutse. Nuko rero batangira ahubwo kuba gusa nk'aho mbese babashinja bati mwaramwishe, ariko niwe waduhaye imbaraga zo guhamya ibibi mwakoze n'iby'Imana yadukoreye ko urupfu rwe rwatwejejeho. Sawuli rero uyu nguyu we yahawe uburenganzira, kuko ngo yajyaga kwaka inzandiko zimuha uburenganzira bwo kujya kwica abakirisitu bahamya ko Yesu yazutse, kandi abategetsi batarashakaga ko iyo nkuru ivugwa. Nubwo batari bafite ubusobanuro bw'ibyabaye ngo bari bazi ko bamwishe, ariko aho umurambo we wagiye aho byababeye urujijo, ariko abigishwa be barabihamya bati yarazutse. Abategetsi bo bakavuga bati muceceke, ahubwo nimubacecekesheje uko bishobotse kose, badahamye iyo nkuru batahagazeho, natwe tudafite ubusobanuro.
Sawuli rero nawe yari muri aba ngaba, wahabwaga inzandiko ajya mu ma eglise hirya no hino, mu matorero hirya no hino yari atangiye gushingwa, yakumva agatsiko k'abayigishwa bari kuvuga ubutumwa bahamya ko Yesu yazutse kandi n'ibyo yabakoreye, noneho we akabasanga ngo akabafata akabica cyangwa se akabashyirisha mu mazu y'imbohe. Aha rero nawe wabonye umwanya we wo kubonekerwa na Yesu mu gihe ngo ndetse yari anamaze kubona urwandiko rumujyana i Damasiko agiye kurenganya abaho. Nawe arahamya ati, uwo Yesu yarambonekeye kandi ibyo yankoreye ni byo byatumye mpinduka icyo ndi cyo ubu ngubu, nk'uko twabibonye mu byakozwe mu cya mbere cy'Abakorinto igice cya 15 umurongo wa mbere kugeza kwa 8 hari twasomye. Hanyuma y'ibyo rero, nubwo hari impamvu nyinshi abantu bose bashobora gutanga, ni gute umuntu yasobanura ugutangira kw'itorero rya Kristo ryatangijwe n'abantu bavugaga ko babonye umwami yazutse? Ni gute twabisobanura? Twabisobanura gute niba bavuga bati hari ibintu byinshi byerekana ko Yesu abakristo bemera ko Yesu yazutse atari byo? None se bo abo bavuga ngo hari ibintu byinshi byerekana ko abakristo batari mu nzira nziza bemeza ko Yesu yazutse, basobanura gute rero ishingwa ry'amatorero ya mbere yabayeho nyuma y'umuzuko n'igihe abigishwa babonaga Yesu bakabana nawe bakongera bagasangira nabo, noneho bakongera bakuzuza umwuka wera nk'uko yari yabibasezeranye? Ni ukubera iki abo bantu baba barashaka baba bariyemeje gupfa bazira ibyo bazi yuko ari ibinyoma? Noneho rero niba koko ari abakristo bavuga ko Yesu atazutse, aba bantu bakwiriye imishwaro mu gihe Yesu yapfaga. Mu gihe yazukaga bamwe baramubona, abandi bataramubona, batangira umwe ati namubonye, undi ati oya, ati nanjye nzabyemera ari uko mbibonye. Nyuma yaho arabiyereka bose uko bari bateranye. Na Pahulo nawe ajya muri mbese Sawuli ahinduka Pahulo, noneho amadini atangira gushingwa. Ariko mutibagiye ko n'amadini ya mbere yashinzwe n'aba bigishwa ba Yesu bari bariho barenganywa bazira ko bari guhamya inkuru y'umuzuko wa Kristo. Aya matorero rero yari kubaho gute abantu bahamya ibintu by'ibinyoma? Ntabwo byari gushoboka kuko bo bahamyaga ukuri nubwo abandi bavugaga ko ari ibinyoma, ariko bahawe imbaraga yo guhamya ukuri. Ubuhamya bwabo budahinduka bw'ukuri nyuma y'urupfu rwa Yesu turubona mu byakozwe n'intumwa igice cya 3 umurongo wa 5, ndetse n'indi myaka yakurikiyeho nk'uko tubibona muri mu rwa mbere rwa Petero igice cya mbere umurongo wa 3. No mu yindi myaka yakurikiyeho n'abo bandi bose bagiye bakomeza bahamya ibyerekeranye n'urupfu rwa Kristo no kuzuka kwe, bitanga ubuhamya bukomeye bw'umuzuko wa Kristo. Ibyo rero byerekana ko inkuru ya Kristo y'umuzuko wa Kristo itahagarariye muri icyo gihe mu byahishuwe mu byakozwe n'intumwa gusa cyangwa se mu zindi zandiko zakurikiyeho. Ubutumwa bwiza bwose bwakurikiyeho kuva Yesu yasubira mu ijuru n'intumwa naho zagiye zijya zishinga amadini zagiye zihamya neza ko Yesu yapfuye kandi akazuka, akaba afite n'ibyo yabakoreye mu buzima n'ibyo yabahinduye, bagerageza ndetse kwigisha ubutumwa hirya no hino kugira ngo n'abandi babimenye. Ntabwo bihereranye iyo nkuru nziza, nubwo bamwe bageragezaga kubacecekesha, ariko ijambo ry'Imana ntiricecekeshwa. Mbese hagize umuntu ukubaza igihamya ufite kigaragara ko Yesu yazutse, wamusubiza iki? Iki ni ikibazo cyacu cya nyuma cy'uyu mugoroba. Mbese hagize ukubaza, mbese koko Yesu yarazutse? Aho turi hose, aho tugenda, noneho yenda umuntu akakubaza ati numva ujya gusenga, numva ugenda buri munsi, mbambe uvuga uti cyangwa se nkanakubona uri gusenga ukambwira ngo ujya gusenga uri umukristo, mbese koko wasubiza iki uwo muntu koko akubajije ati
mbese koko Yesu yarazutse, mbese wamusubiza iki? Aha rero ni aha buri wese kugira ngo dusoreze aha ngaha, buri wese abone umwanya wo kugira icyo yabivugaho, cyangwa se buri wese atekereze ku gisubizo yatanga, noneho bitume mbese n'umwuka wera ajya duha amagambo, kuko n'isezerano mu masezerano y'abakristo twahawe aravuga ngo mu minsi y'imperuka ibyo tuzi, ibyo twize bizaha mu mitima yacu, n'umwuka wera azatwandikamo amagambo dukwiriye kuvuga mu gihe hari umuntu utubajije ku byerekeranye no kwizera kwacu. Aha rero ndagira ngo mbe ariho nsoreza, ngenda ibintu abasomeraga, noneho disikisiyo zikurikireho. Ijambo rishubije pasiteri. Urakoze cyane Julienne, urakoze rwose kuri iki cyigisho cyiza gitera ibyiringiro. Inkuru y'umuzuko ni inkuru inejeje cyane, kandi n'icyigisho kitubaza ikibazo. Twabonye uko byagenze kuri uyu munsi w'umuzuko, twabonye yuko abanditsi bamwe b'ivanjiri nka Matayo na Mariko bo bavuga ko haje marayika umwe, ariko mu gihe Luka we avuga babiri babiri. Bivuze iki rero? Marayika umwe wakomeye ni marayika Gaburiyeli ukora misiyo zikomeye cyane zo mu ijuru. Uyu ni we wasimbuye Lusiferi nk'uko twabibonye mu nshingano yari afite zo kumutwara mucyo wari ukomeye nka marayika wegereye Imana cyane. Uyu ni we wagiye ukora za misiyo zikomeye no gutangaza ko Yesu azavuka, abimenyesha ababyeyi be no kubwira Yosefu ngo agarure umwana na nyina ko Herode yapfuye. Uyu kandi ni nawe uzagaruka mu gitabo cy'intambara ikomeye. Tubwirwa yuko ngo ari marayika uzagaragara ari iruhande rwa Yesu mu mujyi wa Yerusalemu nshya, ubwo Yerusalemu nshya izaba yagarutse ku isi ivuye mu ijuru ku Mana, mu gihe Satani azaba yapfukamye imbere ya Yesu asa n'uwihannye. Nabo ni umumarayika, ishyari n'umujinya bizongera bimuba zamukane, yongera ahabwira ingabo ze ati muhaguruke tujye gutera uriya murwa, yisubireho ibyo kwihana bye bibe birangiye. Mbega turi mu iherezo ry'intambara, aho ngaho mu ntambara ikomeye niko bavuga. Gaburiyeli rero ni wari uhari kurangiza iyo misiyo. Ijuru ryari ryamutumye guhamagara umwana w'Imana ati Yesu arakuntumye. Hakaba hari n'undi marayika rero bari kumwe, abanditsi b'ivanjiri bivugiye umwe, umumarayika umwe. Marayika rero yaje kubonana na bariya bagore bari baje ba Mariya bari bahari. Mariya yari yagizindutse azana n'abandi, yaje akurikiye ba Petero bajyana kumva. Bahageze mu gihe bo bazaga bagatera akajisho bakigendera, Mariya we ntiyigeze ahava, we yarakomeje arategereza ngo arebe ibiza kuba. Mu gihe abandi yari afite agahinda kenshi cyane ngo batwaye umwami wanjye, batwaye umwami wanjye. Mu gihe ba Petero bo bahise birukanka bagenda byabayobeye, Mariya we yagumye aho ngaho kugeza igihe ahura na marayika. Marayika abona umuntu wambaye imyenda yera agira ngo ni umurinzi wa jaride w'uwo murima, ati niwe wamutwaye, mbwira aho wamujyanye ajye kumureba. We yitekerezaga nk'uko nabibabwiye, Mariya yitekererezaga iby'imva yari iwabo ashobora kuba yamujyanamo, imwe yahozemo musaza we Lazaro. Kavuga ati se abongubu bamuvanyemo ahangaha kugira ngo bashyinguremo abandi? Twarabibonye ko imva za kera babaga barakorogoshe mu rutare, iyo bazanaga umurambo mushya wahambwe kera bajyanaga mu byumba, amagufwa ye bayajyanaga mu byumba bagashyiramo abandi bashya. Nakanya bamuvanyemo koko? Nibyo we yitekererezaga. Ntabwo yatekerezaga iby'umukiza wazutse, oya, yatekerezaga ibyo gutunganya umubiri wa Yesu gusa. Nuko rero icyo gihe rero abigishwa be nibwo babwiwe yuko bagomba kujya i Galilaya. Yesu yari yarabibabwiye muri Matayo 26:32 iti nzababanziriza kugera i Galilaya. Yari yarabibamenyesheje ko bagomba kuza ariho bazahurira, ati rero mugende duhurire i Galilaya. Iri sezerano Yesu yararisohoje ubwo abantu bagera kuri 500, abizera abakristo bagera kuri 500 bahuriye hamwe mu ibanga rikomeye cyane ku musozi i Galilaya, nk'uko Yesu yari yarabisezeranye akabiyereka. Ibi rero birasubiza cya kibazo cy'uko umuzuko wa Yesu atari ibanga, ko wabayeho koko hagize ubimbaza. Ni uko hari abahamya, hari abatemewe babyiboneye.
ntabwo yabonywe n'abigishwa be gusa amaze kuzuka, ahubwo n'abandi bizera bayoboke bagera kuri 500 bahuriye nawe i Galilaya babasha kumwibonera. Ntabwo rero ari ikintu cy'ibanga. Yesu rero yahuye nabo maze arabaganiriza nk'uko yari asanzwe. Ntabwo Yesu yabonekeye bariya bagore bonyine gusa, oya. Nta nubwo yabonekeye Petero gusa, oya, ahubwo yabonekeye n'abandi bigishwa be benshi yagiye abiyereka. Nuko rero Yesu ubwo bamubonaga ndetse ngo bashatse kumupfukamira nko kumuha icyubahiro nk'uko byari bisanzwe, ariko aha ngaha Yesu yemera ko baramupfukamiye. Yesu arabibemerera. Nyamara mu minota mikeya mbere yaho Yesu yari yaribujije Mariya wari ushatse kumukoraho kumukora ku birenge, arambwira ati ntunkoreho ntarajya kwiyereka Data. Ibi rero birerekana iki? Birerekana yuko hagati hariya ku Galilaya na kiriya gihe yiyerekaga Mariya ku irimbi, Yesu ahise azamuka ajya mu ijuru. Ibyo ni ibyabaye ku cyumweru mu gitondo, habayeho ibikorwa byinshi cyane. Yesu akoze urugendo ajya mu ijuru, abamarayika ngo baramureba bamubona azamuka. Mariya arahari, abamarayika baza kumushagara, arazamuka. Mariya ubwo yari arimo yitegereza ashaka guhera na Yesu arira cyane, avuga ati Yesu ubwo amuhamagara ati Rabuni, ati Mariya, undi ati Rabuni. Amaze kumenya ko ariwe Mariya ashatse kumukoraho, Yesu aramubwira ati oya, n'umureho ntarajya kwiyerekana kwa Data. Kubera iki? Yesu yarashaka yanze ko Mariya amuherana ngo amuramye amugumane. Kubera iki? Yesu yagombaga kubanza kujya mu ijuru kugira ngo banze menye neza ko igitambo cye cyakiriwe. Igitambo yatangiye isi mu ijuru bagishimye, aririmbirwa intsinzi ikomeye cyane. Arangije yaramaze n'umwana w'intama watambwe wenze igitabo gifatanije ibimenyetso birindwi tubona mu byahishuye igice cya gatanu. Umwana w'intama rero watsinze, Yesu ahita agaruka ku isi mu kanya gatoya, nanone ajya kubonekera abigishwa i Galilaya nk'uko yari yabisezeranye. Ntabwo Yesu rero yari ukwanga ko Mariya amukoraho ngo atamwanduza kundi, oya, ntiyashakaga ko amutinza. Nta mwanya yari afite usibye wo kujya kuvuga amacumu kugira ngo mbega mu by'ukuri mu ijuru arebe ko ise yashimye igitambo cye. Nuko rero mu gihe yabatumaga ati mubabwire ko nzahurira n'ab'i Galilaya, yavuze ati mubwire na Petero. Kuki se yavuze ngo ubwire na Petero? Yavuze na Petero mu rwego mu by'ukuri atari uko ashaka kumucyurira ibyo yakoze, ahubwo Yesu yavuze izina rye nko mu buryo bwo kwerekana yuko nubwo yakoze amakosa menshi cyane, Petero yari akimubona nk'umwigishwa we, yari ari mu bantu mbega ba Yesu ba hafi, mu nshuti ze za hafi, kubera ko mu by'ukuri yihannye abikuye ku mutima. Yesu arabizi ko nyuma yo kumwihakana Petero yaje kwihana abikuye ku mutima, niko kumuvuga ati mubwire na Petero rwose tuhahurire nawe aze kuba hari. Ibi rero biratwereka yuko Yesu natwe nubwo twakosa, nubwo twakora ibintu byinshi nka Petero, tumwihakana kenshi, akomeza kutubara nk'inshuti ze igihe cyose twihanye, igihe cyose tubikuye ku mutima. Reka mbahe umwanya namwe mugire icyo muvuga, umwanya ni uwanyu. Nta muntu rero ushobora kutuvanamo ko Yesu yazutse. Ejo twarabibonye ko n'imyenda ye, iya myenda bari bamuzingiyemo yari iri aho ngaho mu gituro. Ninde mujura wajya kwiba se agafata igihe cyo kubanza gukuraho imyenda akayishyira hariya, ko yahita abangatana byose agatwara yihuta? Ese iyo myenda ye yaba yanze? Ko yari ifite agaciro kenshi cyane. Yosefu yaguze imyenda ihenze y'igiciro cyinshi cyane yo gukinguramo Yesu. Ntabwo rero yari kuyisiga nayo. Mbese namwe mwagira icyo muvuga? Yesu ashimwe. Yesu ahimbazwe. Ndabasuhuje, ntabwo twasuhujanije. Nitwa Jean Joseph. Hari akabazo nagize, cyakoze ntabwo nabonye akanya ko kugenzura mu byanditswe byera niba ibyo ngiye kuvuga ari byo koko, ariko ndatekereza ko ari byo. Igipande kimwe, igihe ba bagore bari bazanye ubihumura neza bamanutse mu gituro,
bamanutse mu mva bagiye kureba Yesu basanzemo abamarayika babiri umwe yicaye ku musego undi yicaye hepfo bita ku mirambizo hepfo mbese iyo shusho y'abo bamarayika babiri umuntu yayigereranya gute na ya shusho y'aba bakerubi babiri bari kumutemera imbabazi ku buturo bwera bamutemera imbabazi utwikiriye isanduku y'isezerano mu buturo bwera umuntu yabigereranya gute mbese ibyari ishusho y'ibyo bizaba cyangwa se ntaho bihuriye murakoze ikibazo cyiza cyane kandi ariko gikomeye aho ntihagire udufasha agira utwunganira yunganire Jean Joseph natwe twumvireho bari batubwiye kuri buriya marayika Gaburiyeli ko ari tuzanamubona ahagaze uruhande rwa Yesu ku murwa Yerusalemu ko ari we wasimbuye Lusiferi Fete tukaba tuzi ko Lusiferi yari umumarayika w'umukerubi nyine ukingiriza utwikira kwikira akaba yari nawe wenyine ari nayo mpamvu yagize pride cyangwa kumva ari mwiza cyane ari ubwiza bwe buramushuka none ubu hakaba hariho Gabriyeli muri icyo gituro cya Yesu hari hicayemo Gabriyeli nyine nk'uko wabitubwiye Yesu nta wari urimo ako bavuze muri Matayo ndumva Mariko na Yohana nibo bavuga umumarayika umwe ndumva mari Matayo na Luka bavuga abamarayika babiri bafite ukuntu ariko hari harimo abamarayika babiri koko ariko uwahoraga agaragara nk'uko wabivuze ni niwe wavuzwe wazanye amakuru y'uko Yesu azavuka wabonekeye mama wa Yohana amubwira ko nawe azabyara umwana marayika uriya nyine wagiye utumwa inshuro nyinshi ni nawe uriya wabaga ari hafi ya Yesu buri gihe ni nawe wabonetse ni nawe wabajije abo badamu ngo murashakira umuntu muzima mu bapfuye Yesu ntaho kiri muri iki gituro yazutse ariko n'ubundi shusho y'abakerubi yaragaragaye wa mugani wa Jean Joseph nta hantu mbisoma nuko abivuze nkahita mbibona Yesu nk'Imana abamarayika babiri nyine batwikira umukerubi umwe deja tuzi wenda uwa kabiri ntitumuzi uwo ari we ntabwo bamvuze izina ako Gaburiyeli hari kandi niwe ni umukerubi nyine ndumva bihise bigira ya shusho yo kumutemeri nyine w'isanduku yera wo ku ntebe y'Imana nanone abakerubi babiri batwikira Imana sinzi uwo niwe bavuga kutwikira niko mbyumva nanjye ndumva bifitanye isano cyane cyane ko Yesu yari yazutse nk'umwami noneho ntabwo yari umucurunguzi ariko yazutse nk'uwanesheje ndetse nk'umwami ubwo rero aba ingabo ze zimukingira zari ziri hafi aho ngaho numva ari uko nabivuga murakoze ku mu buturo bwera ku ntebe y'ihongerero hariho abakerubi babiri bagaragaza imbabazi kandi amababa yabo yabaga ahuye twihuse tukajya mu ku musaraba igihe ubwira kabiri bwazaga uko mu buturo bwera ariho haturukaga umucyo abamarayika bari abamarayika ngo amababa barayahuje umwijima utwikira isi badashobora ijuru ngo abamarayika bibaza uburibwe bw'umwami wabo
igihe Yesu yazukaga. Kuko kiriya cyari ikimenyetso cy'imbabazi cy'umucyo. Igihe Yesu yazukaga, abari aho bagiye kubona babona umucyo, bagwa igihumura. Nicyo cya kimenyetso cy'aba bamarayika, noneho umucyo uhita utamuruka ngo ijuru riba rikingukiye buri wese ku isi. Umwami Yesu yazutse, wa mucyo noneho ubaye uragaragaye, isi yose irawubonye. Nibishobora kuwakira, abazawakira bose. Igihe ikimenyetso cya bariya bamarayika babiri. Hari abandi bakongeraho. Murakoze. Alo, nafite akabazo. Ngiye kuhirimana. Eh, numva gaturi nangize nayo impari undi. N'ikibazo mbaza pastor. Mu Baroma 10:9 haravuga ngo nibatuza akanwa kawe yuko Yesu ari umwami, ukizera mu mutima wawe yuko Imana yamuzuye, uzakizwa. Ayandi magambo ni Imana yamuzuye, muri make yazuwe na se. Nkibaza ngo yari umuntu 100%, akaba n'Imana 100%, ari mu gituro ubumana bwe ubwo bwari mu ijuru buraho tu bwari. Ikindi cya kabiri, ese ko yashoboraga nawe kwizura? Oya, zuwe na se dako. Ayo byari ko pastor shaka pastor gusa Eric Rwaga. Reka n'abandi babanze bagerageze, wabona bamfunguye ibitekerezo. Oya, ntagera abonye shaka ho. Nene pastor ataragera wagatemeri. Uribuka yuko Satani mbere yuko acumuza Eva na Adamu, yari ategereje ati naramuka mubabariye najya azambabarira, naramuka adapfuye icyo gihe ibihembo by'ibyaha ni urupfu, icyo gihe nabwo azaba agiye mu makosa. Uri kubona iyo ntambara? Kugira ngo Yesu ajye mu mva, yajya amara Imana, Imana ntipfa. Icyo cyumve neza. Yajya amara imva, yajya amara Imana, Imana ntipfa. Yafashe umubiri w'umuntu nk'uko Simewo, nk'uko nazasinzira, nk'uko Herimani, nk'uko Ande, nk'uko Enoki, na Enoki yagiye mu ijuru adapfuye, nk'uko Mose. Yafashe umubiri 100%, kuko umubiri upfa, kuko yaza ku Imana ntabwo ipfa. Noneho marayika umunsi wa gatatu umucyo, wa mucyo cya kimenyetso nababwiye, nk'uko mu gihe muri ya saha ya 9 cya gitambo Yesu avuga ngo Mana, ni iki kigiye kuva muri ibi ngibi? Abamarayika ngo bahise bariya batango aho mucyuva, bahise amababa bayahuza, isi ihinduka umwijima. Noneho igihe mu gitondo igihe bari bavuze ati intsinzi, bakoze celebration,
ku isabato bakoze celebration bazi ko umwami wabo yatsinze, ijuru rinanga ziri kuvuga, noneho muze tujye kumanura. Gaburiyeli aramanuka, umutware wacu kuko yatsinze. Umucyo uhita ba bamarayika, umucyo bahise uba igitangaza. Yari umuntu rero, yari umuntu pe ijana ku ijana. Amaze kuzuka none hasubirana ubutware bwe n'intebe ye. Murakoze. Erega mumbabarire, nanjye ngira icyo mvuga. Hari ibintu twibaza bitatu reba Ofete, hari ibintu twe turi abantu nawe ubwo igicumba kimwe babumba harya ni iki gishobora kubaza umubumbyi ngo wari mu ikibindi? Turabona ari hano tudashobora kwigeza mu bwenge. Imana iradusumba cyane. Ikindi mwibuke ko Yesu wa mugana ari ku isi yari umuntu ijana ku ijana. Ni nayo mpamvu yavuze rya jambo ngo nta muntu n'umwe uzi umunsi nzagarukiraho. Nawe yari umuntu nyine, ntabwo yari kuza kuri iyi si ari umuntu Imana n'ubwenge bwa universe n'ubwo kurema bwose bumurimo mu mutwe w'uyu wacu w'abantu n'ibishoboka. Ni nayo mpamvu iyo bigenda gutyo byari kuba ari unfair kuri Satani, kuko icyaha cya umuntu yari yacumiye yagombaga gupfa. Muri Adamu twese twaracumiye. Ni gute? Ni nk'uko wambaza ngo kwa Adamu na Eva aribo bacumiye, njye nacumuye gute? Nuko bimeze. No muri Kristo tubonamo ubugingo, nuko bimeze. Kuko umuntu umwe yazanye icyaha, niyo mpamvu n'umuntu umwe yazanye agakiza. Ubwo rero duhereye aho ngaho, Yesu hari ibyo bavuga ko yabaye reincarnated. Ni Imana, afite ububasha burenze, afite ububasha bwo kwihindura umuntu. Ubwo uburyo yabigenjeje tuzabimenya nitugera mu ijuru, ariko ari kuri iyi si yari umuntu ijana ku ijana. Ni ngo n'ibitangaza mu gitabo, numva ari ikida mu gitabo cya kugana Yesu cyangwa se wifuza bibihe byose, bavuga ko n'ibitangaza yakoraga burya yarasengaga agasaba Imana ikabimufasha, abamarayika bakamuha kubikora, ko yari yambaye umubiri nkatwe. Ni nayo mpamvu umwuka we yayuhaye kubigishwa, ntabwo uza hano bigishwa se bagiye bagakora ibitangaza nabo bakavura abantu, na nyuma yarasubiye mu ijuru. Ni ukubera ko nyine umwuka wamukoreshaga ari umuntu, ni nawe wakoresheje abo bigisha. Ni nayo mpamvu yatubwiye ngo tugize kwizera kungana n'akabuto ka sinapi, twabwira n'umusozi ukimuka kandi bigashoboka. Vuga ko yari umuntu ijana ku ijana. Ubwo rero apfuye, reka ndekeraho ne kurondogora, apfuye yabaga ari connected, ntabwo yari kwizura ari umuntu, kuko yapfuye nk'umuntu. Apfuye rero ni data wa twese, nyine Imana data niyo yamukanguye. Ariko bitavuze ko igihe yavugaga ko afite ububasha bwo gusinzira ngo afite ububasha bwo kurambika ubuzima bwe hasi yarangiza kongera akabu. We na data n'umwe, so apfuye n'ubundi we na data ko ari umwe, niwe wari umugambi wabo ko yongera akakanguka. Nyine arakanguka, Imana niyo yamukanguye. Numva uko nabivuga, ariko biragoye kugira ngo umuntu abyumve. Ikindi kubitangaza, Elisa uramwibuka? Elisa ninde? Ntiyazura, ntabantu yazuye cyane kugeza n'igihe n'abantu bagiye guhamba intumbi ikagwa ku gituro cye igahita ihaguruka ikaba umuntu. None Elisa yari umuntu cyangwa yari Imana? Yari umuntu. Ni iki cyamubashishije? Imana. Konekisiyo yari afitanye n'ijuru. Na Yesu rero yataza kugirana konekisiyo n'ijuru, ibye byari kuba ari zero. Konekisiyo yari afitanye n'ijuru. Na niyo mpamvu yavuze ngo muzahabwa ububasha, muzahabwa imbaraga igihe tuzaba dufitanye konekisiyo n'ijuru. Nubwo bakugira bate, nubwo uyu Stefano
bamuteye amabuye, yarangije aravuga ati eh, mube muretse, mube muretse. Ati yewe, ndabona ijuru rikingutse. Yararirebaga ariko abandi ntabwo ibyo bigeze babona, kubera ko yari afitanye konekisiyo n'ijuru. Ntabwo rero umubiri Elisa yari afite cyatumye apfa, na niwo Yesu yari afite, n'imbaraga Yesu yari afite aho yazikuraga, Yesu nawe niho yazivomaga, ndetse na niwe wazimuhaga. Murakoze cyane Simeo. Hari umuntu Herman ajya kuvuga, hari umuntu wundi wari ufunguye mikoro, ninde kugira ngo ntaravuga ngo nawe tumuhe umwanya we? Ni ndanyuzwe. Ego ndanyuzwe. Uraho pasiteri? Uraho neza makuru? Iya makuru ni meza. Yesu ashimwe. Yesu ahimbaje. Ahimbaje. Nagira ngo ngaruke kuri kibazo mwene data yabajije, nabonye kuri jyewe nakifashe nk'ikibazo cyiza cyane, yibaza ibya bariya bamarayika bari barinze imva babiri, niba baba bafitanye isano n'abamarayika tubona mu buturo bwera bari barinze isanduku irimo amategeko y'Imana. Ngiye ndabona ko bafitanye isano. Imana ubuturo bwera bwari ni Mesiya. Imana yavati mu ndemera ubuturo nture muri mwe, kandi ari amategeko yari ari muri iriya sanduku ni ya yandi Mose yabonye ku musozi Sinayi, ayahabwa ku mabuye abiri. Noneho kandi amategeko y'Imana niyo agaragaza ubwiza cyangwa se imico yayo. Kandi Yesu aje hari aho avuga ati bo yigaragaza nk'ibuye rikomeza imfuruka. Imfuruka iba igizwe n'inkuta ebyiri, ariyo ya mabuye abiri. Niyo mpamvu Imana yatanze amabuye abiri ku musozi Sinayi. Yashobora amategeko kuyandika ku ibuye rimwe ikayahereza Mose, ariko yamusabye ko agomba kuba abiri. Amenetse ivuze ati reka twongere twandike andi, yo ati tegura andi mabuye abiri nanone. Iyo tubonye, iyo turebye uriya musore w'umutunzi wasanze Yesu avuga ati nabona ubwami nte, Yesu yarabanje murondorera amategeko yo kuri kiriya gisate cy'ibuye, kiriya buye rya kabiri. Ati se genda ntukibe, ati ibyo narabirangije, ntukice, ntugasambane, ati ibyo byose narabirangije. Iryo ni rya buye rya kabiri. Kandi Yesu amategeko abiri yarezimye mu mategeko, amategeko icumi yarezimye mu mategeko abiri, ukundisha Uwiteka umutima wawe wose na ukunde mugenzi wawe. Ayo ni ya mabuye abiri. Noneho Yesu abonye ko uriya mutunzi muri sosiyete ibintu byose ahagaze neza muri sosiyete, nta muntu yica, ntabwo yiba, ntasambana, ntagira, ate ati okay, iryo buye ni sawa. Yesu ikintu yamushubije aravuga ati ni byiza cyane, noneho urabura kimwe. Bira dusoma muri Mariko 10, ndumva ari Mariko 10. Ndumva guhera ku murongo wa 21-22. Ati urabura kimwe, nkurikira. Iryo ryari buye rya kabiri kuvuga ngo nkurikira ni rwa rukundo hagati y'umuntu n'Imana. Ryari buye rya kabiri ni ukuvuga ngo amategeko ku gisate ku buye rya kabiri ndabona ari sawa. Noneho reka tujye ku mategeko, ari amategeko ane ya mbere abanza, ariyo sano yawe hagati yawe n'Imana, nkurikira. Aho umusore w'umutunzi biramunanira, ubwo inzira zibyara amahari, aca hano undi aca hano. Hariya rero Yesu naho nk'ibuye rikomeza imfuruka, hariya yari ashyinguwe, hagombaga kurindwa na ba bandi nanone bari barinze amategeko bya bisate bibiri by'amabuye mu buturo bwera. Mu yandi magambo
bariya barinzi babiri bari barinze Yesu nk'umuntu utarigeze akora icyaha, ni ukuvuga ngo bubahirije amategeko y'Imana yose uko ari ku bisate bibiri by'amabuye, ari nabyo bikomeza imfuruka. Ni nawe ni nabo cyangwa se bafitanye isano na ba bandi bari barinze andi mabuye nanone abiri yagaragaraga mu buturo bwera. Nicyo nashaka kuvuga. Urakoze cyane, ndanyuzwe. Ubusesenguzi bwawe burakomeye, ariko urumva ariko uraganisha ahantu mugusha ni hamwe mwese, na Simeo yabivuze cyangwa mwajye muganishaho mwese ku kibazo cya Jean Joseph akibaza, numvaga gikomeye cyane ntari bubashe kwikuramo, ariko numvise mugisubiza rwose, kandi numva ko ari ibyo kigaragara cyo ni kimwe, nta kindi Imana igikora gusa kidafite ubusobanuro. Kuba bariya abamarayika bari babiri, umwe yari ahagije kugira ngo agaragare hariya, ako se kuki yaje bariya babiri? Ese kuki umwe yaricaye ku musego undi yicaye mu mirambizo? Umugani wa Jean Joseph uko yakibajije bifite ubusobanuro bundi buganishaho. Icyo tuzi cyo ni uko ibyo mu buturo bwera byose byaganishaga ku murimo wa Yesu. Ku murimo wa Yesu nicyo tuzi. Ubwo rero byanze bikunze hafitanye isano. Uko mwagiye mubisobanura urumva ko hari aho bigenda bihurira. Urumva nanjye nta kindi narenza kuri ibyo ngibyo, kuko simfite ubusobanuro buhamye ngo ntere umusumari ngo byari bivuze iki. Ariko icyo igaragara cyo kirahari. Ku kibazo cya Herimani nacyo bagisubije, Simeon na Claudine bakivuze, Yesu mu by'ukuri Bibiliya iravuga ngo urinda Abisiraheli ntahunikira kandi ntateguza. Imana isinzire gato twashira twese. Ibaze rero iyo Yesu Imana iza gusinzirira mu mva bikarangira igapfa. Ese byari kugenda bite? Se isi yari kubaho? Ese ninde wari kumukangura? Yesu rero yapfuye nk'umuntu ijana ku ijana. Ikigaragara rero Imana, kuko Imana ntipfa, ise ni wamuzuye muri kira gitondo nk'uko twabibonye yohereje marayika araza birandura ibuye ryari rikinze ku gituro, twaribonye aryicara hejuru arahamagara ati mwana w'Imana sohoka, sara kuntumye. Yesu Imana rero niyo yatumye, niyo yazuye Yesu, na Bibiliya irabivuga, uwo yazuye yazuye umwana wayo. Ariko kandi umuzuko wa Yesu uriya niwo utuma imizuko yose ishoboka. Yaba ari imizuko mu isezerano rya kera iriya yabaye risatsimewe yavugaga, ari n'umuzuko wa Mose, wa wundi wabayeho kera cyane ku gihe cy'Abisiraheli, yose ni ukubera uriya muzuko wa Yesu. Muribuka cyagiye ku musozi ubwo Yesu yarabagiranaga ishusho igahinduka, ari kumwe na Petero na Yakobo na Yohana. Mose na Eliya bamubonekeye barimo bamubwira bati ihangane aho ugera i Karuvari, kuko ahangaha turi ni ku bwawe, uramutse utegezeyo ugatsindwa cyangwa se ukisubira natwe Yesu ntituzi iyo twajya. Mose yaribazaga ati ndasubira mu mva ku mpagarariye abazutse, abantu bazazuka, abazajya mu ijuru banyuze mu rupfu, Eliya akabashushanya abazahagera badapfuye bakazasangwa ari bazima. Mose biratugendekera bite? Ihangane rero, reka tugukomeze. Umuzuko wa Yesu rero ni utuma indi mizuko yose ishoboka, yaba iya kera n'izabaho mu gihe kizaza. Reka mbashimire mwese abo twabanye mu cyigisho, cyari cyiza kandi cyanitabiriwe, n'ejo bizakomeze gutyo. Mu gusoza, reka dusabe umuntu udusengera. Kuri chati ninde wari wavuzera? Nigeze kwandika ariko nandikaga nyine muri cyane. Ni madu ngo ni nkurikira cyangwa nigurisha ibyo utunze? Washaka kubaza iki? Naho ndanyuzwe yavuze ngo yaravuze ngo nkurikira kuri ya musore w'umutunzi, none avuga ni se yaravuze ngo nkurikira cyangwa avuze gurisha ibyo utunze? Gurisha ibyo utunze nkurikira ariko birajyana. Noneho rero akabazo ngira nshaka kubaza, hari abantu benshi bajya bibaza ahari muragasubiza byihuse nawe ukagoye mbere y'uko mufunga, wenda hari wasangaye n'abandi bakibaza ahangaha bakavuga bati ko bavuga ngo Yesu ngo yamaze iminsi itatu mu gituro kwa bara tugasanga nta minsi itatu irimo, bati iminsi itatu bayikurahije bati ko yapfuye vendredi nijoro akararamo ugacya samedi akazuka dimashi, ati iminsi itatu bayikurahije akoreka ngahe uwo twiganye ejo, kuko twaragasubije ngaho ntiyagira ugasubiza, ejo ntiyafunguye.
nuko icyo gihe uko babaraga batabaraga nk'uko twebwe tubara babaze kwa nyuma umwe ku isabato ibiri na dimanshi mu gitondo itatu ntabwo babaraga amasaha 24 nk'uko twebwe tuyabara ngo umunsi ubushyitsi yego niko abayuda babaraga niyo mibarire y'abayuda upfa kuba wakandagiye mu munsi byabarwaga mbega ko umunsi wawugeze bakawubara nawo ntabwo ibyo uteranyije nta nubwo ibibiri yesu yamaze mumva ahubwo uteranyije mu buryo bw'iki gihe yaba nk'umunsi umwe n'igice ariko ubaze mu buryo bwa kiyuda bwa isiraheli ya kera ni iminsi itatu vandere dumwe samedi ku isabati kabiri na dimanshi ku umunsi wa gatatu nk'uko ejo namaze kubisobanura murakoze cyane ejo yewe nari mfite akandi kabazo gatoya ko yesu yabwiye abantu ko azapfa bumva bari kumwe nyuma y'iminsi itatu akazuka bose bakabyibagirwa hanyuma no muri yerusalemu ko yababwiye ngo igihe bazabona ikizira kirimbura gihagaze aheru bisoma byitondere bazahunge bose bakabyibagirwa uretse bake gusa bagiye iperayiperaya none twebwe bite yatubwiye ngo azagaruka kudutwaraho ntituzakomeza kuba muri uyu munyenga tukazabyibagirwa nk'uko n'intumwa zibagiwe ko nyuma y'iminsi itatu azazuka nk'uko bari abadamu bajyanye bihumura neza bibagiwe ko yababwiye ko azazuka urakoze cyane icyo dutahe tukibaza babyibagiwe kubera ko yesu bari bategereje ntabwo bari bategereje mesiya upfa ntabwo bategerezaga mesiya bashakaga si mesiya upfa niyo mpamvu ba petero batabyemeraga n'iby'umuzuko batagize mu bitekerezo byabo bumvaga ko mesiya atagomba gupfa natwe rero dufite imyumvire ipfuye dutekereza ku kugaruka kwa yesu imyumvire ipfuye twishyizemo niyo ishobora kuzatuma tutazabimenya ibigiye kuba reka mbashimire mwese rwose ku bibazo n'izo nyunganizi nziza mutanze ejeni wari ukivuga pasitoro akantu gato cyane uhita unadusengera irimana mbaza cya kibazo nari nkomeje hari igihe kubera ko marayika yaje agakura ikibuye ku munwa akagihirika hari igihe mu mvugo no kuririmba biravugwa ngo amaze kugihirika azura yesu ntabwo ari marayika wamuzuye marayika yabaye intumwa yazuwe na se nako gapuresizo burya kari mu cya kibazo ngo ako kahere uko tujya twibeshya biveho urakoze kagusenge ariko bazanye ubwire niba ari byo cyangwa ibitangaza byose imana yakoraga mu isi ndetse n'ibitangaza mose yesu ubwe yakoraga yabisabaga imana ariko bigakorwa n'abamarayika nibo begizekita nibo babishyiraga mu bikorwa gutubura irya migati yabisabaga imana abamarayika bakabitubura bakaba aribo babishyira mu bikorwa n'uyu munsi wa none rero niko bimeze burya ibitangaza byose bikorwa mu izina rya yesu ariko abamarayika bakabishyira mu bikorwa ntabwo rero ari ikosa kuba abamarayika baje kuvuga ati sohoka ariko bikozwe n'imana imana yabikoze ariko gushyira mu bikorwa n'abamarayika hari akantu nanjye numvise nka yarimana ukuntu gato akaka imana niyo itanga ubuzima niyo soko y'ubuzima bivuga ko umumarayika ntabwo yari kubyutsa yesu ahubwo ni imana yamuhaye ubu yamusubije ubuzima ni nayo mpamvu yesu yavuga ngo mfite ubuzima muri jyewe mfite ububasha bwo kuba nabushyiryamisha hasi narangiza nkongera nkabubyutsa yesu yavugaga mu buryo bwe nk'imana yego marayika yaje kumwakira urebye n'icyo kumwakira ubuzima bwa yabuhawe na data kuko yari yambaye umubiri ntabwo yari imana icyo gihe yesu yapfuye nk'umuntu rwose niko twabibonye ubwo yazutse nk'umuntu rero ahubwo ntabwo yazutse nk'umuntu yazutse nk'imana ariko abamarayika baje kumwakira wa mugani bigahita bihura n'isanduku y'isezerano n'ubuturo bwera n'aba bakerubi babiri baje kwakira umwami ni kimwe n'uko no ku munsi w'umuzuko abantu nibazuka nibava mu mva abantu uwo bazahita babona bwa mbere ni marayika murinzi wabo wahashyize ikimenyetso bazahamusanga hahagaze ndetse umuja w'imana nawe ahita avuga ko ngo abamarayika aribo bazatwaza ababyeyi abana babo b'impinja
bapfuye ari impinja babazamukane babatwaye. Ibi ntabwo bamarayika aribo bazaba batuzuye cyangwa se bazuye abapfuye. Yesu uzaba bazuye ahubwo abamarayika bo bazaza kuza kwakira abantu no gufasha muri icyo gikorwa nk'abadiyakoni. Nuko nabivuga Irma. Rizaba empty bazahubukayo bose bazavayo bose. Yakoze cyane. Mureke dusenge. Mana ihoraho, Mana ishobora byose muri uyu mwanya, turagushimira ko utugejejeho inkuru nziza, waratupfiriye ariko ushimwe kuko wazutse. Bityo iyo nsinzi yawe yo kuzuka bikura mu bugingo buhoraho. Ujya ko iki kiganiro kiryoshye ntikirangire gutya gusa, ahubwo tugire kwizera tugushikameho kugera mu gitambo cyawe cye gusa nikizadupfira ubusa, ahubwo kibe impamvu izatuma tubana nawe ubuziraherezo bwawe bwawe. Ubidushoboze, hari ibyo twumva n'ibyo tutwumva, hari n'ibyo dusobanura nabi, ariko ushimwe kuko byose utwumva kandi biteguye kuduha umucyo urushijeho ku izina rya Yesu. Amen. Amen, amen. Murakoze cyane mwese. Murakoze Imana, mwakoze namwe mwese abo twabanye mu cyigisho uyu munsi. N'ejo muzaboneke muri benshi nk'uku nguku rwose. Ijoro ryiza rero, naho mu ngingo y'ejo. Ejo turi kumwe na Claudine. Umugoroba mwiza kuri mwese.